Izihe nyigisho abateye jenoside batangaga kugira ngo natwe tuzirinde? Ikibazo nari mfite, mwatubwiye yuko abanyamahanga baje ariko igitekerezo cya jenoside cyatangiye. None se jenoside iba, abanyamahanga bari bahari cyangwa barayitangije igitekerezo cy'ingengabitekerezo ya jenoside bahita bigendera? Ikibazo mfite, uko tugenda dukurikirana amateka, bavuga ko jenoside yaba yarashyigikiwe n'Abafaransa. Ese ni izihe nyungu bo bari babifitemo? Mbere mwatubwiye yuko mbere jenoside itaraba hariho amoko atatu: Abahutu, Abatwa n'Abatutsi. None ikibazo mfite, jenoside yakorewe Abatutsi, ese n'Abatwa bapfagamo cyangwa Abatutsi nako Abahutu? Ko Habyarimana yari ashyigikiye jenoside, kuki bamwishe? Muratubwira ngo Abahutu bigaga ari benshi, hakiga Abatutsi bakeya. Ikibazo nari mfite, Abatwa barigaga cyangwa ntabwo? Ese ko jenoside yabaye hagati y'Abahutu n'Abatutsi, ese Abatwa bo kuki batayihagaritse?